Nongere garukwe mu bukwe noneho muhango wo gusaba ndetse no gukwa. Bakunzi bacu bakunda Not TV Rwanda online, reka nongere mbabwire ngo amahoro y'Imana abane namwe aho muri hose kandi mujye muhaha muronke. Ubushize rero nabagejejeho umuhango wo gusaba irembo ndetse no gufata irembo, ariko mbere yaho nabwo nabagejejeho ko nta musaba irembo cyangwa se usabirwa irembo adafite umugeni. Umugeni yabonekaga ari uko bamurambagije. Nabagejejeho rero n'uburyo barambagizaga umugeni. Ibyo niba utarabirebye ukomeze ubirebe, ni mucyo ntise ubukwe. Niya gahunda rero dufite kugira ngo tugire umuryango muzima, umuryango ufite ireme. Iyo tuvuze umuryango ni umugabo n'umugore n'abana. Umugabo n'umugore n'abana ntabwo babaho hatabayeho ko mwe basore cyangwa se n'inkumi mushyingiranwa. Gushyingiranwa rero bigenda gute? Nibyo turimo uburonko bagiye kubagezaho igice cyo gusaba no gukwa. Ikigamijwe ni iki? Ni uko abantu mudufasha mu bisango mudakomeza kujya mutana mujya mu bitari ngombwa, cyangwa se mukica umuco kandi ari mu mwakabaye mudufasha kuwubungabunga. Gusaba no gukwa rero ndahera ku cyo twita gusaba umugeni. Nongere mbibutse ko ibi mbikesha Inteko Nyarwanda irimo n'umuco mu bukwe bwa Kinyarwanda. Gusaba umugeni rero ni umuhango w'ubukwe wakurikiraga umuhango wo gufata irembo ukabera iwawo w'umukobwa. Mu muco w'Abanyarwanda umuryango w'umuhungu ni wo ujya gusaba umugeni mu muryango w'umukobwa, kuko mu Rwanda umuryango ubwoko n'igisekuru bishingiye ku mugabo. Baba feministe rero nimuze kunkubita, ntabwo ari byo mpimbye rwose. Ari ubwoko, ari umuryango, ari n'igisekuru bishingira ku mugabo. Umuhango wo gusaba wabanzaga gutegurwa bihagije, bategura ibikoreshwa cyangwa se bizakoreshwa byose, ndetse bakabanza no kuraguriza. Sinjya kuvuga byo kuraguza, murabizi kera byarabaga. Inzuzi zakwera bakabona kohereza intumwa ku muryango bazajya gusabamo umugeni. Aha ubu natwe noneho icyo dukora ni ugusengera icyo gikorwa. Batumaga umuranga, akenshi nawe wabanzaga kumuraguriza ngo barebe ko cyangwa se bari niba nta miziro afite. Akajya kubaza igihe umuryango w'umusore wazabaturira inzoga zo gusaba umugeni. Imiryango yakwemeranya umunsi igatangira kwitegura, hanyuma ikabimenyesha inshuti n'abavandimwe. Aha sinabura kubabwira ibijyanye n'umukwe mukuru uzagenda yo wenyine abo bagiye gusaba umugeni. Umukwe mukuru cyangwa se umukuru w'umuryango niwe akenshi wabaga ari umukwe mukuru. Umukuru w'umuryango akenshi niwe wabaga ari umukwe mukuru, yaba atabishoboye umuryango ugatoranya undi ubikwiye. Aha niho tujya kukodesha babandi b'intyoza nyine mu misango. Umukwe mukuru yagombaga kuba ari umuntu uzwiho ubuhanga mu kuvuga imisango, avugisha ukuri, ibaye ibyo kubeshya ntimukajya mubikora. Ari umuntu uvugisha ukuri, azi gutega amatwi, yubashywe muri ako gace kandi yiyubaha, atarangwa n'imyitwarire mibi. Umuryango kandi wahitagamo abagabo bakuze bo kumwunganira, bagashaka abasore bagenda bikoreye ibinyobwa n'inkumi zabaga ziteruye ibiseke birimo imyaka. Hateganywaga ababyeyi bashiki umuhungu ba nyirasenge n'abandi bagore bo mu muryango cyangwa inshuti, kugira ngo bazatange impundu mu gihe bazaba bemerewe umugeni. Aha akari kano leta mvugira nuko akenshi usanga none aba babyeyi bacu bafata nk'uko nyine ko ndabibona barwanira kugenda bafite ibiseke cyangwa se inkangara. Ntabwo ari byo. Ibyo biseke n'inkangara bitwarwa n'abakobwa, ahubwo mwebwe muba mufite umwanya wanyu naho muza kwicara, akamaro kanyu naho kuza kuvuza impundu igihe mwabaga mumaze gute kwemererwa umugeni. Aho basore rero mugenda mwigeza abasongarere, oya mugomba kugenda mwikoreye izo nzoga n'abakobwa bafite biriya biseke cyangwa n'inkangara, ubundi ababyeyi bakagenda nta
icyabo murimo wawe kujya kuvuza impundo gusa mwi kwikoreza bara ababyeyi ibiseke ubwo leta bijyana nyine noneho n'ibintu bajyanaga mu gusabisha umugeni mu muhango wo gusaba umugeni bajyanaga inzoga zirimo amarwa inzagwa ariko aheshe mu gihugu amarwa yabaga cyangwa inturire nizo zabaga inzoga nkuru umukwe mukuru yavugiragaho ijambo bajyanaga kandi isuka yitwa cyozi cyogera inka bakanajyana n'ikibindi cy'isugi kidahongotse yo ikibindi cyabaga gihongotse byagaragaza ko umuryango w'umusore hari inenge bazi ku mukobwa usabwa cyangwa ku muryango we icyo kibindi kandi cyagomaga iwabo w'umukobwa bakagifata neza nticyasohokaga kuko batinyaga ko cyameneka iyo cyamenekaga bavugaga ko umukobwa usabwa ashobora gupfa cyangwa akazabyara apfusha niyo ubukwe bwapfaga icyo kibindi cyagumaga iwabo w'umukobwa ubwishyu bw'inzoga ubwishyu bw'inzoga bwaterwaga n'akarere nko mu Burera Buhoma Bushiru Bugoyi na Kanaye bajyanaga inzoga nyinshi cyane kubera ko heraga Masaka hakaba n'urutoki rwinshi bitewe n'akarere nanone hari ubwo mu byo bitwazaga bagiye gusaba bashyiragamo ibiseke ndetse n'ihangara zirimo imyaka yaho baturutse abagiye gusaba iyo babaga bageze hafi yaho bagiye gusaba barabanzaga bagatura ibyo bajyanye bakitunganya abasore baje bikoreye inzoga n'ibindi bijyanye n'umuhango wo gusaba bakabanza bakihanagura ibyuya bakisukura kugira ngo aho bagiye bataza kubabonaho inenge batumaga umuranga kubavunyishiriza maze bagategereza ko babakira mu Rwanda uburyo binjiraga byabaga bitandukanye hakurikijwe imico n'akarere bagiye gusabamo nko mu Kinyaga umukwe mukuru niwe wabanzaga imbere akinjira ashagawe n'abagabo batoranyijwe baza kumwunganira abakwe bagendaga bakurikirana uko bagenda barushanwa icyubahiro mu muryango hakaza guheruka abikoreye inzoga mu tundi duce tw'igihugu imbere habanzaga abikoreye inzoga n'andi maturo agakurikiraho abandi bose bashorewe n'umukwe mukuru reka twigire mu misango yo gusaba rero ikiganiro umukwe mukuru agirana n'umusangwa mukuru nicyo cyitwa imisango nkubajije umwana ngo imisango ni iki aka kantu uzakamubwire rwose nicyo kiganiro umukwe mukuru agirana n'umusangwa mu mihango y'ubukwe ikaba rero yarigamije gutuma imiryango bahagarariye mu mihango y'ubukwe imenyana kandi igasabana kurushaho iyo umukwe mukuru yabaga amaze kwicara no kuzimanirwa umusangwa mukuru yamuhaga ijambo maze nawe akavuga ikimugenza imisango yo gusaba mu gihugu hose yakorwaga kimwe mu misango y'ubukwe rero umuryango w'umukobwa wabanzaga kurushya uw'umuhungu bashakisha impamvu z'urwiyenzo n'amananiza bigamije kureba uburyo umuryango w'umuhungu ubyigobotoramo nuko abagize uwo muryango barwanirana ishyaka maze umuryango usaba ukamenya ko n'umwana wabo bagiye kubashyingira bazashobora kumurwanira ishyaka bibaye ngombwa ikindi kandi byari bigamije no kureba niba baje gusaba ari intore atari bifura cyangwa abanyamusozi icyakora hari igihe byashobokaga ko abantu baza gusaba bakabima umugeni nk'igihe umukwe mukuru yitwaraga nabi akaba igifura akarakazwa n'ubusa cyangwa agasuzugura abasanga icyo gihe bamwemaga umugeni iyo byagendaga neza nta nenge umuryango w'umukobwa usanganye w'umusore umusangwa mukuru mu izina ry'umuryango w'umukobwa yabemereraga umugeni maze ababyeyi baherekeje umukwe mukuru bakavuza impundu ba babyeyi ndwo kazi kabo ni ukuvuza impundu ntabwo ari ukugenda bikoreye ibiseke mubirekere abakobwa umukwe mukuru yarahagurukaga akivuga ndetse akanakura ubwatsi atanga inzoga nyuma y'ibyo umusangwa mukuru yarongeraga agafata ijambo akabwira umuryango w'umusore ko babemereye umugeni ariko ko
atabahaye inkwano ndetse akanongera ko umukobwa aba ari mutumwa cyangwa ko ari mukobwa jana ubwo bakaba barakoshejwe cyangwa akabara bakosheje iyo umuryango w'umusore wabaga waje witeguye guhita utanga inkwano imisango yarakomezaga ariko iyo wabaga waje utiteguye imiryango yaraganiraga ikaganira ku nkwano maze bamara kuyumvikana umukwe mukuru agasezera umusangwa mukuru kumusezerera yamuhaga itabi n'inzoga by'impamba hanyuma we n'abamuherekeje bakabasubiza inkoni zabo bagataha mbere y'uko bagenda umusangwa mukuru yabahaga indi nzoga batagomba gukoraho yashyikirizwaga se w'umuhungu iyo yabaga atashoboye kuza cyangwa umukuru w'umuryango nk'ikimenyetso cy'uko bageze iwabo umukobwa kandi ko bakiriwe neza urumva inzoga y'uko mwageze mu rugo rw'ahantu iyo nzoga ni ngombwa itanywebwaho inzoga itandukanye n'impamba babahaye cyangwa se n'akanozangendo babahaye mu turere twa Burera Bugoyi Bigogwe Bukonya Kanaye n'Ubushiru guhera umunsi bemereweho babemereyeho umugeni kugeza igihe bazaza gukwa umuryango w'umusore watangiraga kujya utura inzoga n'imfukire imfukire ni inkangara n'uduseke turimo imyaka umuryango w'umukobwa nka rimwe mu kwezi muri utwo turere kandi hari igihe uko gutura kwa sebukwe byafataga igihe kirekire kirenze n'umwaka reka rero twigire mu gukwa umugeni mu Rwanda nk'uko twataje tubivuga gukwa ni ugutanga ikintu cyemewe nk'inkwano kugira ngo ubone umugeni kikaba ari ikimenyetso cyo kwerekana ko umugeni afiteho aho aturuka ko atishyingiye ko ashyingiwe n'umuryango bantu mubana muta mwarijyanye niko babyita cyangwa se abyo bita guterura murumva ko mujya mwigora cyase mukajya kwirega baniza bakabaca n'inkwano ntago ari ibyo inkwano ni ikimenyetso cy'uko umukobwa afite wafite aturuka kandi ko atishyingiye inkwano rero yari ishimwe ry'umubyeyi w'umukobwa kubera ko yabaga yarareze neza umwana akaba agiye gushinga urugo rwe aha ni mu ntera amabuye kubishyingiye ntabwo bakaba wenda iwanyu batareze neza ntakaba karaciyemo nyine ariko urumva nanabivuze ntabwo naba menye cyangwa se nshinga amabere niyo mpamvu rwose ababyeyi mujya gufata abana banyu basanzwe babana barishyigiye mukajya kubaca inkwano muba murimo rwose mubaca amaboko abana ko basanzwe babana nyine barishyingiye iyo nkwano muca ni igikomaka wehubwo mubaremera kugira ngo urwo rwabo rye gute rukomere icyangwa uko baza kwirega bamara kwirega mukamenya aho umwana wanyu ari ubundi mukaba umugisha mukabashyingira dore ukuntu inkwano yabaga iteye mu Kinyarwanda umuryango wakwaga ukurikije ukureshya hari abakwaga inka abandi ntama ihene cyangwa amasoka iyo umuryango wabaga ukennye ariko babona ko ari abantu b'inyangamugayo babahaga umugeni w'ubuntu cyangwa se umusore akajya gutenda kwa sebukwe inteko izirikana tubitsa kuri paji nyine ya 21 mu gitabo cy'inteko izirikana cyo muri 2003 gutenda byakorwa n'umuhungu w'umukene cyangwa w'imfubyi udafite inkwano kandi kwa sebukwe bayimusabye maze akajya kugira imirimo atoranya mu gihe runaka akora mu gihe akora yo mu gihe runaka gutenda byakorwa n'umuhungu w'umukene cyangwa w'imfubyi udafite inkwano kandi kwa sebukwe bayimusabye maze akajya kugira imirimo akora yo mu gihe runaka iyo mirimo niyo yababarwaga nk'inkwano y'uwo musore umugeni w'ubuntu we nawe yabagaho iyo usaba atashoboraga kubona inkwano kandi adashaka gutenda yemeraga ko azayishaka yayibona akayitanga umuco wa Kinyarwanda bakwa umukobwa cyangwa abana niyo mpamvu umugore warongowe adakowe bamukwaga amaze kubyara
reka nkasubize inyuma nyine bakwa umukobwa cyangwa bakwa abana n'abantu ba imiryango yacu rero ibiba ibana itarakoye hari ibana itarakoye icyo ni kimwe hari ibana yarishyingiye ibyo bintu bikazaba nyuma kuba wasaba no gukoshwa n'iki dukurikije umuco umwe mu bana mwarishyingiye babakosha mwarabyaye urumva bakowe abana akantu mukumve neza byaba byiza rero iyo mihango yo gusaba no gusaba bikaba ariko gukoshwa cyangwa se kujya gukwa bikaba mwarabyaye ko mwarijyanye kandi hakobwa umukobwa muri rusange mu Rwanda inkwano yari inka imwe kubabaga bayifite kubabaga batayifite batabaga ihene eshanu eshatu cyangwa se umunani aho bataga intama bakwaga imwe naho baba bakoye amasuka akava ku masuka abiri kugera ku masuka umunani mu muhango wo gukwa mu Rwanda buri gihe isuka yagombaga kugaragaramo bayita inkwano nkuru niyo babaga bakoye inka isuka yagendaga imbere bakayita cyozi cyogera inka mu Rwanda abakwaga inka n'amasuka nibo babivugaga mu mazina yabyo bati twakoye inka cyangwa twakoye amasuka umubare runaka naho babaga bakoye ihene cyangwa intama ntibavugaga mu mazina yabyo ahubwo bavugaga ko bakoye itungo mu guhitamo inkwano umuryango uzatanga mu guhitamo inkwano umuryango uzatanga byakuranwaga ubwitonzi bwinshi cyane kuko inkwano iyo ariyo yose yaba inka ihene intama cyangwa se amasuka ntiyagombaga kuba ifite inenge cyangwa ubusembwa ubwo ari bwo bwose iyo yabaga ifite inenge umuryango w'umukobwa wabifataga nk'aho umuryango w'umusore ushaka kubabwira ko umukobwa wabo afite ubusembwa kandi ko ashobora no kuzakenya umuryango ashyingiwemo ntago ndi butinde cyane none uko bakiraga inkwano ikiro nacyo cy'ingenzi cyane ku bantu bakora cyangwa se bavuga imisango nk'uko twabibonye haruguru mu Rwanda hari uburyo bubiri inkwano yashoboraga gutangwamo inkwano yashobora gutangwa uwo munsi mu gihe cyo gusaba cyangwa ikazatangwa nyuma y'igihe umuryango w'umusore umaze kwisoganya uburyo izo nkwano zakirwaga bwabaga butandukanye iyo umuryango w'umuhungu wabaga waje witeguye gutanga inkwano nyuma y'uko umusangwa mukuru akosheje umuryango w'umuhungu umukwe mukuru yarahagurukaga akamurika inkwano yazanye yaheraga ku isuka ariyo cyozi cyogera inka akavuga ko ariyo izahingira inka ubwatsi akamurika igicuba cyo kudahira inka yazanye maze akayerekana akerekana ya nkwano ibi nabyo bikunda gukorwa ubungubu ariko ubungubu basigaye bashyiramo nyuma y'igicuba bashyiramo na njoro cyangwa se ngo nta joro bitewe n'uko abantu babyita cyangwa ngo akayuya ko kwaherera inka bagashyiramo ndetse atari igicuba bagashyiramo na ikibumbiro abenshi kiriya kibazo kinini nyine cyitwa ikibumbiro wati ikibumbiro mobile kiba gisimbura ikibumbiro nyine ku buryo udahira igicuba udahira inka ushyira mu kibumbiro kugira ngo inka zishoke mukumurika inka rero iyo yabaga itambuka umukwe mukuru yafataga ikiziriko inkoni y'umushumba n'ikizinzo cyo gukoma isazi akabereza umusangwa mukuru umuryango w'umusore wabaga wazanye umushumba uzi kuvuga amazina y'inka maze akaba ari we uyababwira iyo umushumba yabaga arangije kuvuga amazina y'inka yaherezaga inkuyo umukwe mukuru nawe akamuha inzoga yitwa amata y'abashumba hari ubwo umuryango w'umusore wabaga wazanye abantu benshi bazi kuvuga amazina y'inka bose bagendaga bakuranwa bavuga amazina y'inka kugeza ku wa nyuma maze ufite inkuyo yateganyijwe guhabwa umuryango w'umukobwa akaba ari we uheruka akayikiriza umukwe mukuru akaba ari we uyihereza umusangwa mukuru umuryango w'umukobwa iyo wamaraga gushima inka yakowe umusangwa mukuru yafataga ya nkoni yahawe n'umukwe mukuru
maze akayihereza umushumba wabo maze nawe agahera ko avuga amazina y'izo basanganywe. Iyo usabwa umugeni yabaga adashimye inkwano yakomezaga ya nkoni akavuga ko inka bayibonye ariko umuryango w'umusore ukwiye kuzana murumuna wayo ndetse n'inzoga yo mwibuye inzoga yo gutebotsa. Icyo cyabaga ari ikimenyetso ko bakwiye kuzana indi nkwano. Cyaraziraga kuvana inka mu rugo yakowe umugeni itarata amase ngo inagange. Guta amase cyari ikimenyetso cy'amahoro mu rugo n'ubutunzi buzagwizwa n'iyo nka bakowe. Inka iyo yamaraga kugaragaza ko ari mu cyurabuhoro barayishoreraga bakayijyana mu rwuri. Suye inyuma gatoya uburyo bavuga amazina y'inka. Ubu rero ahantu mu sistemu ubona ko mubisobanya ni uko umushumba w'umuryango waje gukwa umushumba w'umusore cyangwa se w'umukwe mukuru n'ubanza kuvuga amazina y'inka byaba ngombwa akakuramo n'abandi bazanye bo mu uwo muryango, ubundi agafata inkoni ye akayiha umukwe mukuru niwe uhikiriza umusangwa mukuru. Byaranye umusangwa mukuru akayiha umushumba we nawe akavuga amazina y'inka basanganywe. Aha rero mubona ko nyine basigaye babinyuranya bagatangira bo bazivugana. Aya ntago ari byo. Bashumba uvuga amazina y'inka aho kantu mwongere mugasubire mukagogore mwumve ibyo mbabwira. Mu muhango wo gutanga inkuyo hari uturere tumwe na tumwe nko mu Nduga no mu Gisaka bayigabanyagamo kabiri umukwe mukuru agasigarana igice kimwe n'umusaba mukuru agafata ikindi ngo iyo bayitaraga yose byasuraga kumara inka mu muryango wa Kobe. Nyuma yo gukwa umukwe mukuru yarazimanirwaga byaba ngombwa akabyinerwa mbese abantu bakizirwa. Iyo umukwe mukuru yasezeraga umusangwa mukuru yasabaga abanyabintu kuzana agashingura cumu kagizwe n'ibinyobwa ndetse n'itabe maze bakabaherekeza bagataha. Iyo abaje gusaba babaga baturutse kure barararaga bakabasezerera mu gitondo maze bagataha. Mu gihe umuryango w'umusore wabaga uzanye inkwano nyuma ubwo ni bwa buryo bwa kabiri tuvuga nyuma y'igihe basabye, iyo abaje gukwa bageraga ku irembo baravunyishaga maze bagategereza ko babakira. Bamaze guhabwa ikaze umukwe mukuru yashoreraga inka afite inkoni n'ikizinzo agasanga bayicaniye se w'umukobwa ahagaze ku nkingi yakanagaze bakaramukanya bakicara bakazimanira abashyitsi. Muri uyu muhango ntihagendaga abantu benshi kandi n'ababakiraga ntibabaga ari benshi. Ahenshi hagendaga se w'umuhungu, se wabo na nyirarume. Nta misango yihariye uyu muhango wagiraga, ahubwo inshuti n'abavarimwe babaga bahujwe n'uyu muhango baraganiraga bakumvikana ku gihe n'umunsi umuryango w'umukobwa uzahekera maze abazanye inkwano bagasezera bagataha. Urumva bimwe twavugaga byo kuvuga amazina y'inka kugira gute, ibyo ntabwo byabagaho. Hari uduce tumwe tw'igihugu nko mu Nduga, mu Gisaka, mu Mutara no mu Ndorwa bazanaga inka ebyiri, imwe y'ishashi n'indi nto yiherekeje. Iyo nka nto yasubiraga iwabo w'umuhungu iyo umuryango w'umukobwa wabaga ubahekeye umugeni. Cyaraziraga kwakira inka mu kizima bagombaga kwicanira kandi yaba ari inka ikamwa musaza w'umukobwa agahita yikama maze umuryango wabo ukihutira kunywa amata yayo kugira ngo hatazagira umuntu wo mu mihana ubatanga kunywa kuyanywa kuko bashoboraga guhumana. Mu miryango imwe n'imwe iyo inka yabaga idakamwa barayirasaga maze bakanywa ikiremve cyayo nabwo birinda kuzahumana igihe hagize ubataga kunywa ku mata yayo. Ha.
ngibyo rero ibijyanye no gusaba ndetse no gukwa. Abenshi rero mu babikora cyane cyane abasaza mu bimisango ndetse n'aba bavuga amazina y'inka ndetse n'abo twita abayemusi cyangwa se abasangiza n'amagambo, hari ibintu byinshi ubona mugenda munyuranya cyangwa se ugasanga hari ibyo mushyiramo bidafite aho bihuriye n'umuco w'Ikinyarwanda pe. Ikintu cyabafasha kugira gute kubikosora. Reka kino gice nkirangiriza aha ngaha, ubutanze ababwira noneho n'uyu gutanga indongoranyo urumva iyo wakuwe nyine uranaronguranywa. Hari icyo bitana no gutebutsa kugira ngo bazaguhekera umugeni, noneho akaba noneho no gushyingira umugeni. Ibi nzaye babwira mu gice cy'ubutaha cy'ubukwe. Reka soreza aha ngaha, nta byinshi nongera kuvuga. Nizeyimana Evodzevo. Icyo nagusaba no kugira ngo mfashe ibi ubigeze ku bantu benshi banyuranye, kugira ngo mbese dukomeze dusigasire umuco wacu w'Ikinyarwanda utagira ute utazaducika utaducika ku buryo n'abazaza n'abaryari bazasanga umuco wacu tukiwubungabunze. Mbibutse ko ibi rwose ari ibintu nabakuriye mu nteko nyarwanda y'urimi n'umuco, ubukwe bwa Kinyarwanda. Inteko nyarwanda y'urimi n'umuco, ubukwe bwa Kinyarwanda ni inyandiko basohoye mu 2018. Hari n'ibindi nzakomeza kugenda mbegeranyiriza kugira ngo imisango yacu ikomeze ibe imisango ya Kinyarwanda idafite utwo tundi tugenda twinjizwamo tudafite n'icyo tumaze aho tugenda tutuyobya. Imisango yacu uko iteye pe mu Kinyarwanda iteye neza, nta kubeshya kurimo ntaki, kandi ikavuganwa nyine ubwo buhanga isanzwe n'ubundi yifitemo. Nawe tugiye kubwira hirya no hino ntusanyire tushyiramo no kubeshya, ariko ntago ari byo. Umuryango usabwa ugenda urushya, umuryango usaba utabeshya, ari ukugira ngo barebe uburyo babyitwaramo, barebe ko ari intore atari ibifura, ariko nta gushyiramo kubeshya. Oya, bifite icyo byamaraga. Ciao ciao.